umunsi umwe umusumo uzabona icyondo cyo uri kunyumva iyo ujyana ujya ku ishuri niko uba wagiye ako kuva ryari mama nyishyura ishuri kuva ryari niba utabyumva nge ndigendeye sheri kuje kundeba wambaye uniforme kandi usiko ibyo bintu ntabikunda koko oya sheri navuye mu rugo bansatse Mwana wanjye ko ureba ukanshisha Ifarangu rirutishije kwiga Uraruwe nirarya abagabo Karambesi Mika Karabe mama Garuka hano umubwire Subu ngaye mama Ubu koko ko ngaruye kandi nakererewe Ubu ni ryari koko Mika Naje mama Karambe Wakererewe Mama nakerereje. Ugiye kumbura se kandi wagukerereje. Mama ariko nawe urabizi nabyutse nkora akazi kenshi. Ariko nawe mama gose urabizi nabyutse nkora akazi kenshi. Ubwo se urareba ugasanga uri umutaka hano muri uru rugo. Kujya uzajya ubyuka wireba wibona ukagenda nta n'ikintu ukoze. Ni igiki gitumye mvuga ko ndi umutaka muri uru rugo. Mba nakoroga, nakubuye, nogeje inzu, nogeje ibyombo. Ubwo ko ni igiki mba ntakoze. Nanagufure n'imyenda byongeye. Gusuvuga neza uteye impuhwe nageje ibyombo nakorobye nako ntagize Mika umva nkubwire umenye kuko utazamfata ubwonko ngewe ndi mukuru kane narakubyaye subize ko nakubyaye ndabizi mama uri kunyumva neza ndakumva umva nkubwire Mika ugiye kumbwira ko bakwirukana kubera ku ishuri habuze iki eh haba habuze iki nako rwa mbaza ariko mama Byose byose mba nabikoze. Ugiye kwita mwarimu wanyu ikigo ry'igicucu. Mwarimu wanyu buri munsi ahora mpamagara nshoza. Mika ntagaza kwiga. Kubera icyo utagira ku ishuri haba habuze iki. Buri gitondo se njya ku ishuri. Kandi nkatana n'abandi kubera iki se akubwira. Bambwira ko niyo uhageze. Ugera wakererewe. Ubu uri hehe? Mama urabizi mba nasize nkoze akazi. Inkakora nkaharura umva ngarebeje ubundi uburyo nahakoze nkagero sibwo banyirukanye none se uko bizi hari ikintu mba nakoze mama ubwo giye kumbwira ko abandi banyeshuri bagera ku ishuri bakagira igihe nta kintu bava mu rugo bakoze abo baba babyutse baryamye ngo nabo mubakire nabo mubakire baba babyutse baryamye umva nkubwire Mika udashaka kundeba mu bwonko uri kumva njye nkufitiye impungenge nkufitiye impungenge ubyumva wowe uraho urasamye nta makuru ufite njye amakuru ndayafite uri kumva utabona ngo afite uburakari uburakari mfite ni wowe buntera kandi Mika nkubwire njye nzakunogora umunsi nagukoze mu mata uzabona ko njye roza ntari igikinisho cyawe mama ngambwire ibyo mbwira nigende njyanyenyenyenyenyendere umva nkubwire sahize ingizi ndakwihanangirije ntazongera kumva mwarimu Antesha umutwe n'umunsi n'umwe ngo Mika ngo yageze ku ishuri ngagirayo yakerewe buri munsi hari umunsi hano uhava amasata byibuze hari n'umunsi uragenda n'umwe ngo uhave byibuze saa mbiri zarenze kuki utagira ku ishuri ejo sinagiye saa mbiri n'igice none se mama nawe rwose nagushije umva nkubwire njye mfite ikibazo kandi ubyumva uri kunkomerekeza umutima umunsi umwe uzabona icyondo cyo uri kunyumva iyo ugenda ujya ku ishuri niko uba wagiye ugenda ujya kwiga ufata amasomo n'utaha uzusubira mu byo wize uri kunyumva mama ni ukuri n'ukuntu mba nagize rwose ase mama none se nijoro sininda kuzimya itara ndi muri etide mama mba neza pe urancekeje urantunguye uri kumva umva nkubwire ntago ari mwarimu wenyine njye mfite amakuru kutajya ugerera ku ishuri isaha kandi niyo ugezeyo ugera wakerewe niyo ugeze mu ishuri sinzi ahantu ngo uba wibereye kuki ibyo bavuga kuki kera wari ufite ubwenge mbese wabushize he mama baba bashaka kuduteranya pe ndemera nkiharura nkiharamba nkakurihira kuko nari nzi ko uri umwana ufite ubwenge uri kunyumva utazanesha umutwe njye uramutse untesheje umutwe nkubwire kandi uranze sunzi nzakwereka icyondo cyo ariko se mama ko nta kintu mba ntakoze ni iki gitumye ubyuka undakarira
umbwira nabi. Reba nanone ndakererewe ari we hungaruye. Ubu nanone nibaguhamagara uribaza ngo gute natinze ku ishuri kandi ari we mpamagaruka. Reba iminota yose mpagaza irenze 30. Ubundi se kubera ngo uhamagaye uribaza ngo uhamagaye kubera iki? Mama nyine ndi kukubwira ngo nanjye mbwira ikintu nshakira. Nanjye nyine mbese iriya ni ingendo y'umunyeshuri, ni ingendo y'umukobwa w'umwana nkawe ugiye kwiga, ni ingendo bwoko kibihaye ma. So mama nagiye gute bidasanzwe? Nagiye gute bidasanzwe? Umva nkubwire Mika, umva nkubwire ibitekerezo ufite nushaka ubihindure. Nushaka ubihindure bitaraba nabi. Nushaka ubihindure uhindure ibyo wari urimo. Uri kunyumva neza? Umva nkubwira nkwihanangirize. Ubu rero ugiye kumbwira kuko n'ejo bundi bakwirukanye ingero ze nabigezemo uruhare. Umva ndakureba ukanshisha, ndakureba ukanshisha. Kandi mwana wanjye ndikukureba. Ndikukureba ukanshisha ukanshisha. Ubyumve neza. Papa Jessica. Oui. Nahoherezaga mesaje abantu dukorana Dubai. Ariko hari ibintu waraye umbwiye ndi mu bitotsi sinabyumva neza. Ngo iyo gahunda yawe imeze ite? Akube nzajya nkubwira ibintu buri munsi umbwira ngo uri mu bitotsi ubu ujye mu biki. Ntabwo ubasha kunyumva ngo ntege amatwi. Ibintu byawe byose ntubitekereza ngo umbwire uti nabishyize mu mutwe nabifashe. Reka ntabwo nakubwiye ko ngiye kujya Dubai kandi ngomba kumarayo n'ibyumweru bitatu? Ntabwo wari wabifashe mu mutwe? Ariko se papa reka nkubwire, buri gihe muzajya mutongana ariko tugiye ku meza ibyo bintu ni ibiki? Ntabwo ibyo ngibyo mwakwiye kujya mubiganirira hano ku meza. Mujye mubivugira ahandi hantu nko mu buriri nijoro. Yego mwagiye mubivugira mu buriri, ibyo ntabwo biba bitureba. Kumbwira iyo gahunda yawe ni? Nyine gahunda nakubwiye ko mfite urugendo ngiye Dubai kandi urwo rugendo nakubwiye ngomba kumarayo ibyumweru bitatu. Ibyumweru bitatu byashira nimara ngiye kurangurayo nkagaruka inaha mu Rwanda. Si ibyo nakubwiraga? Mva papa, mva nkubwire. Sibuka ko nsigiye amafaranga y'ishuri, sinjiye guhora nirirwa nkwibutsa gukora inshingano zawe. Ariko ubu buriya amafaranga y'ishuri, nyoko we nta mafaranga y'ishuri yagwayo yo kujya ku ishuri. Amafaranga ntunze nawe yatunze yose si amafaranga se? Amafaranga naguha nayo yagwa yose ntabwo wayatanga ngo ujye ku ishuri. Amafaranga y'ishuri, icyo gihe ubibazanye ko nawe agira amafaranga. Ariko si papa, ariko nkubaze, ubundi koko usibye kwirengagiza imirimo, ubundi kuva ryari twaka mama amafaranga y'ishuri? Bibasobanurire nawe agira amafaranga, urumva? Urabyumva? Nawe agira amafaranga, nafate ku ikofi ye amuha amafaranga ajye ku ishuri. Umva mubwire papa Jessica, nta mafaranga ngiye ngomba kumuha. Uzayamuha ajye ku ishuri cyangwa iryo shuri azarireka. Nimutonga nubwo nzayanirwa nirebera filime abandi bajye ku ishuri. Nagira nte? Kureba filime se ni ukujya ku ishuri? None ko hanze kumpa amafaranga uragira ngo mbigire neza? Nyoko se nta mafaranga agira? Nakubwiye ko ntayo nzamuha. Niba nta mafaranga uzamuha, ibyo byihorere. Kandi nawe nakubwiye ngo amafaranga nyoko azayaguhe. Niba atayaguhaye ntigendeye. Ahubwo ngubwo ni ukunguku n'umuntu umwe. Siteze zanyu ndazo ko narakwakayo kujya ku ishuri wowe. Nyine burya ntigendeye. Azagaruka yashize ibyo by'umweru bitatu. Uzamubona ryari? Mama nawe ndabizi nimba afite amafaranga simbizi. Umva nkubwire Mika, ugende ujye ku ishuri. Ugende ibyo urimo byose wabikuye mu mutwe wawe. Ugende uzi neza ko ugiye kwiga kandi nkurihira narushye. Mba narushye nayakoreye yankoboye, uri kunyumva? Ntemera nkajya ubusa kubera wowe. Mama ndakumva ariko ubyutse umbwira nawe bitari byiza. Ntemera se agende ujye ku ishuri wanjijwe. Kanigende ndabona nkura muri mudu. Kanigende. Genda nyine. Umva genda ujye ku ishuri niko nkubwiye. Utagira izindi nzira wongera gukatamo, karumva? Wewe umva we, garuka. Mika karande ase mundebe aya masaha nisanga wubye nsanga mungara mumoza hirya mumoza hino murona ndi bugere ku ishuri ryari mwarangiza ngo banyirukanye ngo bageze bazi nga nawe mbwira icyo nshakira.
ariko muri iki gitondo babyutse bariye iki ubundi ko nabyutse numva uri gutongana na mama habaye narebe cyo se narebe iki mama maze kuno urangaruye yangaruye ubu se nisangaye mwagiye mushira nubwenge kujye mu gashamu logique mwabaye mutubundi ariko nta kibazo ufite mu mutwe urumva uri muzima neza mu mutwe ubwonko buri gukora neza hamagara imodoka injyana indere niwumva ko mfite ikibazo mu mutwe hindukira urebe hari ahiri kagira vuba shaka kunyitegereza ndavuze ngo hindukira urebe hari ahiri ariko kuko urumva mwese mwabyutse mwari amavubira umva hindukizwa niko mubwiye rebeshwa hari mama garuka hagarukishwa hano hagarara hano si ubundi weho ushinzwe iki hano umva ntukazajya umvugisha kabisa ariko meka hagarara hano mama reba iyi bag reba bage si byo birakubwira reba iki gikapu meka batwaye kiba kirimo ibi kireba ukuntu kingana ubundi wagiye umenya ibyawe ariko ntari kikotorora nkande wagiye umenya ibyawe mika ngo njye menye ibyanjye jye umenya ibyawe nagushinzwe gukontrola mika jya wikontrola ubwawe cyo kontrole queen wawe mama ariko meka uyuzi ko ari mukuru wawe urabizi urabizi ko ari wakureze ngiye ngo ayakemera akajya yirirwa guheka umunera umunyarira none uri kumusuzugura mwana bivuze se kunya ku mutwe ngo nuko ari mukuru wanjye ariko mama reka nkubwire mika ntabwo tuvukana n'uri muri umuna wanjye ubona wanjijiwe ni nta kwitaho nzita kuri ibi dore ko kabakana gwe cyangwa ute ku rugo rwawe ntabwo zanikirika ko hano cenguza amahereza neraza hano neraza hano mika uratunaniye uratunaniye mwana aka kagenda aha mama ntureba mbivuga do uvuga se do ko ngiye buramba narume n'ukwimana umva rata mama iyi myenda ngiye kuyikoresha mika mana yanjye we ndebe wanyifatiye amatwi ufata mu nibaro yose ubiye imyenda koko iyi myenda ndareba wari uyijyanye iyi myenda ubu yaracitse iyi myenda ndeba yaracitse mama nongeye kuyikoresha harimo itangwa nayo igabanyisha n'indi yacitse umva nkubwira wanjye narakubwiye ngo ntukajye unyeke mutwe iyi myenda wari ugiye kwidodesha hehe mama yaracitse yonse n'umukuru hano ruguru kwa kabeza niba doda uriya nana ubwazi kudoda na mama imyenda yanjye agiye kuyidoda aho ugayiteramo ibiremo kandi idakwiye kujya mu kandi ni umukobwa mwiza arangije ayiteramo ibiremo kuki utanga ubundi se urabona rwati cyane uruje gukora iki mama sinabikubwiye mika urabona atari akagegera si akarara ingegera ni wowe niko muko urimutse cyangwa ufite ahandi hantu ugiye mama reba iyo ubona ugafata mukuru wawe ukamwita ingegera ukamwita igicucu ukamwita ikibazo mama njye nakubwira ngo ajye kontora ibyo mwuka mwuka umva nkubwire umva nkubwire enda kafashe tukareke tukareke umva nkubwire mbanjyana ntuzongere ntuzongere mama ntuzongere rekura rekura ujyanye mama cyangwa se ubundi nkora nabyindira ubu ntabwo gukora ibyo ntabwo usabura kugaba ntega kubita ukumvise mama reka nkubwire kubita kubita ukumvise umva nkubwire mama shyira muri iki gikapu Mama nibura urarugushi kana sumukoko mwana kakajya numwana na dayensarera nkaruha zamara nkaruha mama yanjye we sibizi mama nakubwira urabona adafite ahandi hantu aba yigiriye nawe akakubeshya ngo bagiye ku ishuri ntacyo ntabonye ntacyo nabonye mwana we sumu nk'imyenda yose aragenda akayambara aragenda akayikoresha iki mbega umwana w'ikirara umva nkubwira mwana aha mikara tunaniye ntacyo ntakoze buri munsi mbyuka mwigisha ndenda gutubwonko aho bigeze nkawe mukuru wa mika gira icyo wamfasha nese mama nawe reka nkwibarire ko n'ubundi mwari mwabyutse numva muri gutongana kureba yari akugendanye utazi n'aha ntabwo wari uvuga ngo baraguhamagara ngo ntiyiga reba habagiye aka kantu birashoboka ko iyo kageze hirya kihindura kakaba kandi kantu kakabungera nageragezaga buryo kinacisha make kugira ngo mwumvise ko agomba kujya ku ishuri nk'umubyeyi wamubyaye ariko aho bigeze birandenze birandenze pe mama ni akazi kawe nudakontorora umwana wawe uyu we rwose nta kintu uzaramura nta kintu uzakuramo dore ibaro ngiyi imyenda twigendere mu nzu mama agenda abandi ibintu kuko mu kanya ndabana ubundi izi ntambara zihora muri runo rugo urabona ibintu nazabivamo nzi ko muzanica wihorera ndaza kumwereka a
Ariko papa, koko kuragiye utampa amafaranga y'ishuri na sono ufite. Ariko sinakubwiye ko nyoko agomba kugwa amafaranga bite bya ngombwa. Ariko kuva ryari mama nyishuri ishuri, kuva ryari. Niba utabyumva nge ndigendeye. Ntahujye. Papa mama amafaranga y'ishuri bitaraba nabe. Ntahujya. Ugira ubwenge buzima cyangwa uretse nkigenda nkigira mu kazi. Papa ntahujye. Ntago wagenda rwose utampa amafaranga y'ishuri. Ako surumva cyangwa ntago wumva? Numva se, kora inshingano zawe nk'umubyeyi rega. Mama wafite amafaranga nanjye mfite amafaranga. Kintu yake nyuko. Ariko se papa, abana babakeneye bazajya bariga. Nge mfite papa ufite amafaranga. Sinjya ku ishuri umva ibyo binari byo koko. Ibyo bihureye ko nyoko yagwa amafaranga cyangwa nge nkayaguha. Amafaranga nyoko yagwa ntago ari amafaranga wajyana ku ishuri. Ako se papa waretse kunteza abantu koko. Gute? Wowe nakubwiye ko ugenda nyoko akaguha amafaranga none utangiye no kundira mu maso bite byawe ahubwo kuva ryari mama w'amafaranga y'ishuri wayambaye wakuye ntuhese amafaranga nyoko kayafite wagiye akaguha amafaranga nawe rero ntushobora kugenda utayama ntuhese kukundira mu maso nibyo bikemura ibibazo abakobwa b'iki gihe higa n'amarira yashutse ngo kereka Tom ngiye guha amafaranga kandi nyoko afite amafaranga Nawe nuva hano utayamaye niko nakubwiye. Ariko waka nkigendera mfite byawe koko. Ntahujye. Ndumiwe. Ufite amafaranga y'ishuri ukeneye? Amafaranga y'ishuri ni ayandi mwatsi. Shyira amazi amahoro ahinze. Gira amahoro. Cyangwa aho ugenda. N'ubutaha kandi. Ko ntacyumba ntakoze mu bushobozi mfite buke mbona murabizi turasanze uriya mwana ko agiye gutuma umva kose ntacyo nagushinje ntacyo nagushinje ntago utamugiriye pe nta gikoresha buraya ibintu byose abifite ariko aratunaniye pe aratunaniye ubyumve umwana umwe mama umva arananiye arananiye ngeze ubwo njya mbyuka nsakuza nawe nkirirwa nsakuza nawe arananiye neza neza ubu njye maje kumeka mama reka kubwiye kore bishoboka byose ube hafi ya Mika kuko urabona n'umwana w'umukobwa aracyari muto imyaka ye ni mike umwana utinyuka gufata igikapu agapaki ahubwo ngiye ndi kwibaza ubundi burari kuzagaruka ngiye akamubwire Mika yaranani ugira ngo se ndacyavuga wapi hago nyivuga tinya hejo bundi naricyo ngiye kubona mbona aje ari kwinyonganyoga n'uru telefone telefone ubyumve umuzigo ungana gucya eh Zazindi mbona nabayobozi afite telefone ngo iki afite telefone y'umuzigo zazindi njya mbona nabayobozi yaje gitwaye gucya ngenda amaza Mika iyi telefone wayikuruhiye n'umutima mwiza pe nta n'ikibazo arangije arambwiye yifata gucya ngo urambareze iki se ngo ubone se urashinzwe ngo ushinzwe kumenya se ibyo ntunze ngo mama ngo narakuyamye n'ukajya ushodoka nahise numirwa nabaye nk'umuntu uguye muri kure Ndambwa Mika wambare ukambaye telefone wayikuye utazaneza ibibazo wa mwana we arangije arambwiye nakubwiye ngo ntagushinzwe ngo ujye umenye ibyawe ngo urumva ngi telefone ngo nyirayo ndi buyimusubize yanga kumbwira dagangira ntakinambwiye ntabaye ruharwa mama ntatunaniye byararangiye ahubwo burahari ikintu giye mbona Mika ntabwo yari kuzagaruka muri rumwe kubera ko iriya myenda niyo kwambara nk'ukwezi kose urabona ari kuzagaruka hano mama Ngiye nkurikije n'ibyo abanyeshuri bagiye bambwira. Nagiye nshisha make nkagira ngo wenda n'uko ibintu byo kumubeshya. Ariko nanjye ndabyizeye. Mika amaje kunanira neza neza. Ubu ngiye rwose umva. Tusibye nkanka mukuru we. Ukwiye kureba icyo wafasha mu rumba. Ukamugira inama naho ndi ngiye gusarana. Utamugira inama ngo ufashe. Nari amashuri ntateze kuzayarangiza. Kandi ndabikubwiye se mama. Kureba wowe mu bana hanga. Ngiye urabona nzara rimwe na rimwe. Urabona Mika nzamukura hehe wowe umubana hano uba hafi y'umwana mama ibaze Mika bamuteye indejo bwo ese ubu twabigenza gute
Reba ukuntu twikota tugakora ibishoboka byose kugira ngo yige nibura natwe azatuzamure. Ariko reba umwana yigize ikirara yigize ikigoryi. Usoma ni ibintu ari biki. Yewe Mika naramukotoruye. Amanwa nijoro ntako ntagize. Nta n'ikintu ntakoze. Umva nkubwire nkawe mukuru we. Nimba nawe ageze ugakunanira. Nugukuraho amaboko. Ahubwo wowe wambwira ahantu abagiye. Ntabwo ushobora kuhamenya kuko nsigaye mvuga. Iyo atashe kare, ni saa 12 n'igice. Yagira ngo agiye ku ishuri hakiri kare, aba yabyutse yireba, yisiga ibintu ku munwa, njyamba uhumba narumiwe, uri kumva. Ndagira ngo ndavuze ageze mu rugo saa 12 n'igice. Mika wari uri hehe? Ibyo ntabwo uri kureba mama, njye nari ndi ku ishuri ndi kwiga n'abandi bana. Ubwo nagira ngo ndongere ndavuze, bakambwira ariko mama wagereka ku ntotero. Ubu naratuje nyamwihorera. Icyo koze umva nkubwire. Nareze benshi. Mika rwose sinzi ko nzamukuza mu rugo. Nonese mama, ubundi ubufasha bwose n'iki cyose no gukora ibishoboka byose umuntu akaburara akazana amafaranga ngo umwana yige, ubundi ubitumara iki? Ntacyo rwose singiye kukubeshya. Ntacyo kuko njye nihuriye na mwarimu we turiganirira nk'umubyeyi. Ambwira ko Mika yageze mu ishuri kare ni saa yine. Saa yine? Yageramo nabwo ngo akaba sinzi ibyibereyemo. Yagiraga muhaye isomo, yagaruka agasanga mu ikaye nta n'ikintu kirimo. Rero subwo urumva ari ikintu turi gukora koko? Rwose uriya mwana yahinduwe n'igiko. Umwana utareba ubuzima abantu baba babayemo, akigira ruharwa akigira kuriya. Mama, uriya rwose mana, reka tubitege amaso turi ko hari ikintu kizavamo, ariko njye ntangiye kugira ubwoba. Wowe ubundi uri kubivuga nuko mutarara mu nzima. Telefone ntiva ku gutwi. Ntatuma sinzira. Mika ni ukurara kuri telefone aho kugira ngo ajye mu masomo nk'abandi. Ni telefone aba yibereyemo. Ibyamika rwose bibyamye. Mama, nubwo ntashye ngiye mbabaye. Ngiye mbabaye. Ubonye ukuntu yaranyishe? Neza ahindutse nk'agashitani neza neza. Umwana unuka ngo ndingegera mama. Ubundi subwo urumva ngiye namubwira. Ni wowe wabwiye ngo uringegera. Njye asigaye ambwira akankurugutura. Noneho namureba nkibaza nimba n'ibyo wamubyaye. Nimba ari wowe wambyaye. Ubu byaranshanze. Gusa ubu nyine ni ukubirebesha amaso. Icyo koze ndagumya mukurikirane. Turebe ko wenda yakwisubira agasengesho. Ni ugushyiraho n'amasengesho menshi pe. Njye birandenze. Reka nitahe. Ngiye gutekera abana dore amasaha yawe ageze. Rwose Mika anteye ubwoba ku buryo numva ntazi ikintu nkwiye gukora. Ugende rero ko nza nkurebe inzirembo. Naho ndabere. Nubundi ko utaguma hano mwana wanjye nawe kuba wifite ibintu byo uri kumwe gushakishamo. Nde bitese sa boss. None se boss, ko ari umpamagaye ubuti buti bimeze bite? Kabanyishwe. Nakubona ko turi ku gipangu cyo umudamu yanatwumva. Eh kabisa boss, yangana kabisa na barenze kare ku bimeze. Ngo nyine nconesha vuba vuba. Ari dirwe ndajya gutukinane none. Eh nari urabizi muri dirwe ndumusaza ngiye. Iyo dirwe ayishobora kandi. Eh koko se boss. Akanya ko kwisunyibagirwa na dudu zose twakinanye. Urabona kino gipangu mbamo? Ndakibona boss. Warakitegereje? Kiranashaje ariko. Ubona amabati akigize? Ndayareba. Urabona portail yacyo? Ndayireba. Wabonye jaride yacyo? Ndayizi. Ndagira ngo muri iyi minsi ibiri cyangwa itatu. Urabyumva neza? Yego boss. Ugende unshakire igipangu cyiza kiruta kino gifite jaride nziza nishaka ushake n'igifite piscine. Urumva? Ewana vuba vuba ndagishaka. Ikindi kandi ugomba kukugishaka gushaka inzu iri kure y'iyi yahiyi. Ndabyumva boss. Ahubwo si iyo nzu niyo gukorera miti. Turize. Urumva? Iyo nzu niyo kuza nsusura mu twana. Boss wikina. Susura utwana. None iri umugore wanjye aransuzugura. Ako ntari ibyo nta nubwo bindeba. Yigize yashinze ihembe hejuru. Ndamuvugisha ntakimvugisha neza. Ntakinganiriza. Iwanjye ni intambara gusa. Ibyo ntago naguma muri ibyo rero umugabo nkanjye. Ewana boss nyizera. Nyizera kabisa. Ko bitarenze uyu munsi kabisa ubwo iyo nzu yangomba kurara nyibonye nziza kabisa wifuza kabisa ubiranye n'umuboss nkawe. Ariko kundi se wazumvishe. Ewana nazumvishe kabisa. Inzu iri kure y'iki gipangu. Iri tuye ubwiza. Iri kure cyane ku buryo umugore atazabishona. None se boss. Uyu mugore wawe nawe. Sibaza. Byose birakureba. Kubyamuganya nubwo bindeba akazi kanjye ni ukugushakira inzu kabisa imwe iri tayari. Wigenda ushaka inzu gusa ibyo nibyo ngushinze. Ewana kabisa nyizera kabisa. Ahubwo ikintu nagusaba ni kimwe. Wowe ibintu byose uko bijyanye na nyine ubwo ugomba kubyitaho. Kuko urumva ngiyeho inzu nzi, urabona nta bikoresho birimo.
urumva wahita hari nyine ubwo ibikoresho kuzabyishyiriramo. Icyo ntabwo ari ikibuze kwa Tom. Wegeni ushakira inzu ibijyanye n'ibikoresho, amafaranga ndayafite nditare nayo. Ewana nyine ubwo bose, ubwo diru niyo ngiyo kabisa. Ngiye kugira mvugisha abo bantu mve ko iyo nzu turi buze kuyibona vuba vuba, ubwo wibuke no kuzana nyine amafaranga y'ibikoresho tukabishyiramo. Amafaranga ndi nayo, urumva? Ndabizi bose. Bose nawe ntabwo yabura amafaranga kabisa, ndakwizeye. Niyo mpamvu uyu munsi iri joro byose bigomba kuba birangiye n'ibikoresho byose byagezemo. Wegenda ukora akazi gusa. Ewana kabisa. Sawa kabisa. Ababyeyi b'iminsi ntibakimenya kuburere buruta ubuvuke, wagakwiye gufata umwana wese nk'uwawe, wikwirengagiza amategeko. Ese umunsi watawe muri yombi, umuryango wawe uzaba usize he? Rugozi si nk'ubu ngubu hageze nk'umwarimu unyigisha cyangwa nkahura na headmaster. Umva, reka nze mpindure yunifomu yo kuri cya kigo nigagaho mbere. Nimpura n'umwarimu unyigisha aragira ngo ntabwo ari njye, ntabwo ari bumenye. Pande nigendere sha, ndebe ko hari uramenya. Nigende nigiye muri gahunda zanjye. Ababyeyi b'iminsi ntibakimenya kuburere buruta ubuvuke, wagakwiye gufata umwana wese nk'uwawe, wikwirengagiza amategeko. Ese umunsi watawe muri yombi. Ando yego sheri, ndahari. Banguka nkubwire ikibazo nagize. Yewe sawa?
Sheri kuje kundeba wambaye uniforme kandi uziko ibyo bintu ntabikunda koko. Oya Sheri nave mu rugo bansatse. Gute se? Nasohotse bafata bag yanjye barebamo bakuramo imyenda ni nayizanye nyine barangije bayisubiza mu rugo nanjye ndakomeza ndaza. Nabonye ntakica gahunda. Kubyo utari kwiyeranja ngushaka indi myenda? Nahantu nari kwikura. Ariko uzi n'ikindi? Uzi ko uniforme yadukururira ibibazo? Leta hijya zireba umwana uniforme harimo kugendana n'abakire mu mamodoka uniforme ibintu umuntu yazabikizwa n'iki koko akwiye gutoza sibyo ntuza ku bintu bishobora kunkurira ibibazo oya se ibibazo byitwa gutoza toza ni ukuri pe toza wumva ukomeye nta kibazo biri gutera reka nkwereke rero ikintu tugiye gukora aho kugira ngo nteze leta ibi bintu tubivuyemo Oya, oya, Sheri nukuri twere kubivamo. Ubundi se gute baragonjanye no kwa muganga rega. Gute uri kumva ko ibintu bikomeye. Umva, we bigira nk'ibintu byoroshye. Kwa muganga umuntu umeze nkawe urarwaye. Umva ndibwirwaze nange sindi umwana. Police neza urabibona. Umva kwagiye utoza Sheri nukuri ndakungenze koza. Umva ko ari ibintu byoroshye bibigira ibintu. Oya, reka nkwereke ikintu tugiye gukora. Reka tubisubike va mu modoka wigende. Oye nabwo nagende nanone ibyo nibibaho umva ubonicaye ntaho njya pe nicaye numve ntuje ahubwo ego ngirane ahubwo sentire iri he ngo mpere umva sindavamo rwose ndakwinginze aho kugira ngo nkurure ibibazo sinavamo pe ibyo byumve ntabwo navamo tugende Sheri aho umva atsimodoka tugende ugenze gute umva atsimodoka tugende Sheri jange byubwira sinzi nibyaje Polisi se polisi ni. Polisi rega none umuturage nk'abandi. Arabyumva niba ndwaye si ngombwa ngo umuntu arware aremba mera nk'umupfu. Nshobora kuvuga ko twafatiranye indwara itaragera kure. Kubera ikiri kumva ko ibintu bikomeye imva we bifata nk'ibintu. Nk'uko duhura twahura nambaye imyenda itari ishuri kubona ni ibintu byiza tuzi. Calm down umve ko ibintu ari amahoro nta bintu birenze bihari. Wakwihangaje kwambira mu mutwe koko nkigendera ariko sinsohotse rwose nabwiye ngo sinsohoka Skwari ikintu nibutse Okay igice se Sheri igice Hari ikintu nibutse Hara kenda kumukara na naraguguriye mu minsi yashize Hashira mu modoka Nagakanzu. Wow, ntumva se? None akira kora. Ibintu biciyemo noneho rero. Ha twakomeje twagiye. Kora umukandara ugashyiremo neza rwose. Wow, be kanzu nziza. Neza cyane rwose. Kiwi, Sheri ubu ntikaguhenze pe. Karahenze cyane. Wow, ntumva nishye. Busa wakambara ubundi tukigende kambare mu modoka ntacyo bitwaye rwose nzi niyambare kirava rwose reka nze nambare twigende nayo ibintu byo dusobeka gahunda mana ishimwa gusheri umva duhora wibuka nuko nawe ubundi wari ugiye kunteza leta umva Sheri ntabyo kuguteza leta ko nanjye mbaye umunyabwenge nkibuka ibyo mba naraguze kera narazigamye nza ndumva nishimye nuko ngira ko twigenda reka nka kumfashe kano yego kamfashe isha mu kabaga isha nza reka nza nifitemo ishimye Mbega keza. Mfabretsi nono nkambaje. Kara kubereye cyane sha. Sheri. Abona ari keza nuko. Mva ni na stire wa. Yes. Mva ni keza. Urakabona ariko. Mva ndabona ari keza. Mva ni wa cyumba nuko. Yewe, ndabona ari keza cyane. Mwana wanjye ko nkurebuka nshisha ifaranga
ngurira utishije kwiga uraruwe nira ryabagabo ubona mahereza rayahe ite kuntera gahinda.